WINSAZA RUKUNDO. WINSAZA RUKUNDO rukumbi, WINSAZA ngo shinguke numva, WINSAZA ngo shire kandi ngenda, WINSAZA ngo shire kandi ndeba, WINSAZA kandi reka no kunsarika. Nasarikanye makuza ngabo ngamburuza na wa mubisha mushushubikanya mushiha mutana nk'iziri mwishoka cy'inshongore shoye. Mushinze yo mwishinge ngo mushishimura umukanda numva nkanda ngo waje urancushubya nguru urukundo mpera ko mugaruza uruhembe. Mpera ko ndakwimikura ganzu ngaho mashamu dushami dushamika amabi n'uturabyura byarura byimbura byagiye mpera kutangira kumvyimisha. Utangira kuncengera unceshura uncungacunga uncengacenga uncunzu ncintege nca bugufi uncisha make unca bupfizi mpfa bucucu bucitse bucunga. Mukunshunga nabwo ntiwihishira unshora ushuka kunkura ibushinze mashinga nkwishingikirije bashinguka nutarashinga ikirenge utishinja gisha rukundo ndaje. Kubw'ubujiji bwawe wanyujuje mbura n'ubujishinganye ngo njijuke nturukundo nta rutantahana ndatangira ndasara ndasizora ntumusibonejeje wundi ngashinga. Ukwisayeshize ukarushaho kunshora gashokana iminyego n'amanyegwa ngo bamendeshe nendereho mwendeze mutwara umuteramo muganza b'inganzwe mwigarurire. Kamutaho ntakitse uturimo ngo hato ntakererwa nhatangwa ngatungwa no kwashinga amatako ngasanga ubwaho hakitse kirenge ngasanga umutima wo utumye ahandi. Nabireba ngashinga ubwo ngashira gashenga marashonga shishimurwa abandi bakambonamo igishushumbwe ubwindeshyi gacurera runteze y'ncungu gacumura kandi ntari umubyeyi wicaye. Yewe rukundo ndakona ukashishe nkibaza uko byabitinze nkayoberwa igihe byafata kuvomera nyungwe ngo nkunde nitwe umwami w'ishyamba ngasanga ari ukunsaza gusushaka. Ngenda kubonye uribuye ryagaragaye nge nimuherura ko ntakiranira shyanda aho ntunkekera ubunyanda n'uburwari nuko ushaka kunshora utari bunkure nkakubona wigandagurikira wisekera. Iyo si rero nkubaho ngenda yanze w'inzengereza umbyinishya muzunga ngo bambone nge nteza rwasera unseke nserera n'isi nisanzure nisange ndi umusama nzuki mu bisaza. Jeyo ntiburahabura kumera ndaje kubyo nabyangane na mwene rwa bitoki wo mu ntaho batonyuma akamutura bamutaze ngo sitabazwe mu bitaramo wamukura mu gacumu kava mu bagabo. Nanze ko yazasangiza inyanya n'inyona kandaza mu myoboshye ndinyaga nkanyegwa agaciro nkunyagwa agahembe kagahembe gahembera kotsi kabatabazi gatera batabazi gutabarukana urunyana. Nanze kuzaba ingaruzwa mu heto y'agacumu ngo ndirimbe manyinya musaba gutaha woshye urucanda rusaba uruhushya se kandi ndi nyiri bizigira n'ibiziga bihagaze nge nyiri cy'ubuginde marugamba. Ariko nanjye natinze kuri mwene rwa bitoki kandi ndabwira Rukundo wiyo mu mitima ushaka kuncura bufuni na buhora ncurika ngo akunda ncunda yikoba ncurangura bambone mu murwayi w'ibisazi. Rukundo ndakuyamye ukongera kunshora ngaho ngo wararenga kandi nkibasha ngo nikore mu nganzo mutera imitoma itana atiyo yajyaga garuka kundeba icyatwa kandi n'ubushize ari uko washukaga n'ubundi. Imbwa yabonye basyo umunyirasohoka bayitwitse mu byiceti bike babona umukecuru asiteye kuko bati nazaga ikinyugote kiti n'ubundi nagendaga ijoro Rukundo nubona inda yanjye ndabanje. Ubwenge buzanye n'imvi nta mumaro Rukundo ndaguhaze nkuye rwagari zanjye nzambuye amayombi higane impinga ndaziguhaye ngaho twara ndambuye kunshora utamfasha. Ndagiye mu kugoto w'amarere ngiye gushinga ubwami bwabo wazonze mbukwize bitari impande n'impande inkomere n'indembe z'imitima zawe nzazivura abajya ku matashi bahagarare. Abahanga nabo bahamagarane bose ubutumwa babukwize rubanda rwose ko habonetse umuti kagangahuze hakaba hanaciwe n'iteka ryose ku burwayi bw'ututagira abatugurutse. Ariko Rukundo ntiwihebe niwisubiraho nzagukeza ngaruke nkuririmbe cyane ngutaki ibisigo n'ibisingiza igihe cyose none umutashoye nkuririmbe hose nkurage n'utwana twanjye nka rugamba. Nzagamburuza uzakuvuga nabi wese nzakuvumira uzakuvuga nabi hose nzavuna icumu uzakurwanya wese nzayobora uzakugana igihe cyose nzagusingiza mu bitaramo byanjye byose. Ngaho ubwo duhanye igihango gikomeye ubu ndagenda ngamira barangamira ngiye kureba wa mwiza wo kwa nyirasenge musobanurira ibyo nitaga isereri yanzonze mwibutse ko ari uwambaye inzobe ikeye.